Nari namwangiye, ariko nyine birangira agiyeyo. Okay, ngaho tugende muhanyereke ko hakenera Yesu. Nuriya Yesu we, ko ndeba ko inzoka zimuriho n'inzuki. Yesu we, Yesu we, Mana we, yewe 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 yewe! None se izi nzoka ntabwo Kwiba we, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera kwiba. Umva se, niba mu Rwanda, umva se, mutarwana, mutarwana, mutarwana. Oya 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 oya, babwire mwamuretse, mwamuretse, reka. Uyu papa wawe? Uyu ni papa wacu. Yesu uramuzi? Turamuzi, ni igisambo, igisambo. Tujya ku ishuri bakora kizi, ugasanga inkoko abacuranzi cyane inde? Niwe kwa Suma, ndamuzi, yatuzengereje. Mwese mwamuzi ko yiba? Twatubizi, ntabwo twatubizi, ariko twahamagaye umuganga kugira ngo abafashe. Adufashe. None se Ntabwo yo twagize kunagurisha inka kugira ngo wowe ubyange ukabure kugisambeho. Yarabyangaga. Nari nabyanze, none byo. Yesu, oya, mujya kubita, nimukubita, mukubita, ntabwo kumufata, kumufata nyine. Bamwemeretse niba umukura uyu muganga aragira hano ryari? Arahagera mu kanya rwose, turamuhamagaye kuri telefone. Muhamagaye kuri telefone. Niwe uri buze. Twaje nyuma y'iminota 5. Yarabaye iminota 5 kuba bagezeho. Okay, reka none se, reka mbabwire, kuba mubonye ibi bintu niki mwabivugaho? Reka tugaruke ko Rwanda muve mu nzira, muve mu nzira. Dogita Seri Matovu, Wabonye? Muraho? Uraho neza cyane. Nanjye nagize aha ngaha. Wahageze mu wowe buryo? Njye naje kwifatira inkuru. We ntabwo wumva yarapfuye gusa. Wa mutowe warakoze rwose. Hmm? Wa mutowe warakoze, dore. Usanzwe utamuzi rero ko ari umuntu ushobora ari umuntu. Uyu muntu arava. Uwo kwa Simoni. Mumureke rero. None se None se wagiye gufasha iki? Wagiye gufasha iki? Mukureho. Mukuru wo kubera iki se kandi ari umujura? Papa, ntabwo byashoboka. Oya, mumureke. Aba bana bawe nabo ni abanyamahane. Yabimazeho, papa. Mureke ziriya nzoka. Ku ishuri byaranze, amasomo byaranze, papa. Oya, zireke zibanze zimwumvishe n'ikindi gihe atazajya yirirwa yiba abantu. Nabo tugeze saa 2 yarara. Yari hano. N'ubwo aracyari. Maze kugira ngo mubone ko yageze, mwabonye gute none? Twari tugiye guhinga, tubona ari ku gitoki. Muhita muhamagara muganga? Duhita tuhamagara muganga waduhaye. Yari yarabibabwiye ko muzamufata, muzafata umujura. Mwese mugabo mwebwe bisanga byagenze bite mudahari? Ni ukuvuga ngo uno mubyeyi yangeze ambwira ko bamuyogoje. Yego. Yangezeho ambwira ko bamuyogoje. None rero iki gisambo mubwira yuko umuntu we ngomba kuzamufata, kandi kumufatira ku bitoki. Mwese ko kuki bamuteje inzoka, bakamuteza na ziriya? Nta kindi cyagomba gutuma nyine bamubona, agomba guhabwa kino gihano. Ubu si ubugome? Nta bugome burimo. None se we ntiyibye? Uzi abantu yayogoje niko? Ese ubu mwereke arabajya? Yakuyogoje? Eh? Yari yanyogoje Wagurisha ikimasa? Bagurishije ikimasa kugira ngo tumufate. Uri umugore yari yabyanze kugigurisha, agira ngo nayanywere. None se muga, ibi bintu byanga bikunda ntabwo biri burangirire aha ngaha gutya, ntabaguma aha ngaha, kandi bari kuvuga ko bemeye kumusabira imbabazi, bamukuye aha ngaha, bamukuye. Muze rero mwebwe namwe muza mumubwira mutaka mubabaye, muvuga ngo murashaka ko umujura afatwa, none arafatwa mugahamagara. Oya papa na mama, mumbabarire, yaratujengereje. Urumva? Se umuhungu wanyu afite amahane we? Oya, ntabwo byara. Bamurekere, bamurekere, yatuzengereje. Muri abagabo banyu. Ntabwo ari ubugome, ni kabiri gake tuzi mu rugo rw'umuntu. Oya oya oya! Umamagaye gufata umujura aba namufashe no kumukoraho genda niko sha, niko wagisambo. Ubuse Wagisambo. Nimwegera ziriya nzoka zirapfa. Oya, ngiye bigiraho geraho, genda ndahagera. Ngaho reka nguhe kano kantu bari wowe. Genda hagera. Oya oya oya, ibyo bibi ntararuguma bishaka. Oya, mbabarira. Sindabishaka. Mbabarira, ngewe singiye Ndabasemeke njyane. Ngiye kugira byibuze. Urumva Kiroso, rero mwigire ku ruhande, igenda zikuriraho. Ntuzishiburireho. Yesu we, yewe, ziragiye, ziragiye, ziragiye za nzoka we. Ese ubu n'abantu ziri burye? Yesu we, ese muga ko inzoka zigira akaba hasigaye inzoka? Inzuki zihore nazo. Ntabwo mpegere jyewe. Inzuki ngaho nazo nizigende. Yesu we, ziragiye. Wandi zigende, nazirukanye. Zigiye Nizigende, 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 nizigende. Yesu we. Ngaca, ntuzongere, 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 ntuzongere bo. Yesu we. Ntuzongere, ntuzongere, ntuzongere. Ye baba we. Uzongere noneho, uzongere. Muga, ziriya nzoka na ziriya nzoka ntizigaruka? Oya, ntabwo zigaruka, zagiye. Zagiye. Ntabwo. Yewe rero nigendeye kamama kuri kwa bintu ngo yagana. Oya, oya, nushaka uzige. Niba ufite ubwenge, niba ufite ubwenge uzige, niba ufite ubwenge uzige. Ntuzongere kwiba, ntuzongere kwiba, ntuzongere kwiba, ntuzongere kwiba, ntuzongere kwiba. Umva, bimeze bite? Bamfashe nibye. Wibye? Nibyo rero, maze abaturage niba inkoko nkabiba imyenda. Oya, ntabwo nzasubira. Muganga Kiriya gitoki kijyanye? Kiriya gitoki se, kiriya gitoki nanjye kijyanye kukirya kubera inda mbi nameze. Ntabwo nzasubira. Musabire isomo rinsigiye, nzabwira n'abo nzabyara ko batazi kwiba ari ingeso mbi, kwiba ni umuco mubi. Ntabwo nzasubira kwiba, mumbabarire. Ubwo ikiganiro ibintu utarahagarara Ukoresheje, oya, uko usanzwe ubura nawe urabizi, abajura ukunda kurura bazi. Ni ukuvuga ngo rero nyine uno musaza amaze kungana kubera ikibazo afite, namubwiye ko ikibazo ngomba kuzagikemura kandi nitonze nagikemuye. Nawe urabibona ko nagikemuye. Muze, nta muntu uzongera kwiba, nta muntu uzongera kugorora mu murima wawe. Urumva, nta muntu uzongera. Ubutumwa nanga ni uko kwiba atari ikintu cyiza. Niba umuntu yaravunitse akora, nawe ugomba gushyira amaboko yo akora, ntabwo ugomba kujya utungwa n'ibya rubanda. Niyo mpamvu rero umuntu wese uzagerageza kujya yiba arayogoza rubanda, tuzajya tumuhana kandi twihanukiriye. Nubwo butumwa natanga ntabwo muze nagiye, kandi urakumva nagiye. Muze, komera cyane, nagiye. Ibisigaye Muganga arakoze. umuze, sawa sawa. Igisambo kirabonetse kubera irangire nabujije. None igisambo umuntu wajya kunyura ndamufasha. Mama, wowe nicyo avuga? Ndishimye cyane kubera yari atuzengereje inkoko, ibintu byose yarabitwaye, none turamubonye, tubonye ari n'umuturanyi. Kamera, twiruke, ibi bintu ntabwo naguma aha ngaha. Twirukanke.